Is beautiful. Indirimbo nyizi n'ahandi wazikoretse kuri YouTube channel yitwa Ka Entertainment. I can see her from afar. Ndabibonera kure ukuntu acanye ku maso nk'izuba rirashe, ndabireba neza. Just a shine in a broad daylight. Ameze rwose nk'umunsi ukeye. And I was watching Iyo agenda mba mureba, buri ntambwe yose atera making mba numva yintera. Ndamushimira, ndamwemera hips and her curves. ukuntu ateye. Noneho byo She is a natural. ubwiza bwe ni naturel, ni original, biranyobera. Raise up my voice Zamura ijwi uririmbe and thank the Lord. kubera ko nshimira Imana kubw'ubwiza bw'uyu mukobwa. Igikara cyawe ni cyiza kuba uri umukara. Baby, your black is beautiful. Igikara cyawe ni cyiza, ubwiza butagira ingano. Your black is beautiful. Kuba uri urukara ni byiza. Beautiful. And your black is natural. Rwose uri naturel. Black is original. Kandi kuba uri igikara bikugira original. Njye nitwa Kai Proctor. Indirimbo nyizi ntahandi wazikoretse kuri YouTube channel yitwa Kai Entertainment. Indirimbo yitwa Black Is Beautiful ya Flavor. Che, che, che. She is black, she is proud and Umva, she ni knows igikara, it. ateye ishema. And everybody likes it. No ku ishuri abantu bose baramukundaga. Arashinguye, afite imbaraga, ntabwo wamukinisha, afite imbaraga. Uwo mugore rwose namufashe nk'aho ari sérieux, afite umuriro mu maso ye. Iyo umurebye uhita ubimenya. Ubwiza bwe ni naturel, ni original, ubabona ari ibintu by'amayobera. Zamura ijwi ryawe uririmbe, ubundi nshimire Imana kubw'ubwiza bw'uyu mwamikazi. Black is beautiful, 'cause black is beautiful. Njye nitwa Kai Proctor. Ati ubwiza bwe ni igikara cye ni sawa. Your black is beautiful. Njye nitwa Kai Proctor. Your black is beautiful. Black yawe iri naturel, sinkubeshye rwose, uri original. Ati ni mwiza guturuka mu magufwa ye. Ubwiza bwe rwose simbabeshye, rurancanganyikisha ubwiza bwe. Ubukara cyane cy'Abanyafurika, ukwirabura kwawe nibyo muri Jamaica, nibyo muri Caribbean rwose no mu. Njye nitwa Caprocta, indirimbo yitwa.